Umuvugizi yari yadusuye. Indirimbo z'ibishegu naga azikozwa. Ariko ngarazumva. Ye na itangu waza afite cyo nshaka kubaza. Ushaka kubaza se. Na mushire. Namo ikaze n'ubwambere tumwakire. Ubwambere agiye kuvikira kuri izi bigo za 1900 uvura rero ibice birindwi kuri Isibo FM. Dr. Rwagira Vizere twakwakire kuri Isibo FM. Urakoze cyane kuri akanya gatoya mu mpaye. Yeah. Ikibazo cya mbere abanyarwanda ntabwo bazi impine ya B ikisobanura nicyo cya mbere. Ariko icyo sicyo gishishikaje. Twetse mu myidaga. Bini bi buri izina ryanjye ni kuri ryandikwa kuriya. Nta n'igitangaza buriya. Abantu benshi bahina amazina ariko ni izina n'impine ya family name, izina ry'umuryango. Turashubijwe nta gatwe twenyine n'abanyarwanda bose. Ubwo rero ikibazo cyanjye kiribaza kiti indirimbo z'ibishegu, indirimbo zirimo amagambo ashishikariza ibikorwa by'ishimisha mubiri, iyo uzumvishe muri make zishobora kuba zaganisha abahanzi bazikora mu byaha, ese ntabwo byemewe mu buhanzi? Urumva ngira ngo mu kanya mu kiganiro tumaze kugirana kuri televiziyo, kuri televiziyo, kuri TV, icyo twavugaga indirimbo umuhanzi uburyo yiyexprime, yego umuhanzi agaragaza ibitekerezo bye gute abigaragariza mu ndirimbo. Rero muri kwa kugaragaza ibitekerezo byawe mu ndirimbo hari ibintu ugomba kubahiriza biteganywa mu itegeko nshinga. Ugomba kubahiriza icyo kwirinda guhanga indirimbo ishobora kugutera gukurura impagarara, yego icyo bita kubangamira public order. Ugomba kwirinda guhanga indirimbo yinjira mu buzima bwite bw'abandi. Ugomba kwirinda guhanga indirimbo inyuranye n'icyo bita umuco ndangamupfura, good morals. Good morals ubwo turabiganisha kuri ibyo bishego mwavugaga. Mu by'ukuri niba wowe uririmba indirimbo ishishikariza abantu ibikorwa by'ubwomanzi, ishishikariza abantu ibikorwa by'ubusambanyi, kuri abana mu busambanyi, kandi uzi neza ko indirimbo yangu urashaka ngo yumvwe n'abantu bose, ubwo niyo contribution yawe wagatanze nk'umuhanzi. Uri umuhanzi gito, ntabwo umuhanzi muzima yagahanze atyo. Ntabwo duhanga duhangamura ibihari, abagomba guhanga ibyubaka sosiyete, ibyubaka sosiyete bitayisenya. Ubwo rero urumva nawe niba muri studio yawe ukina ibyo bihangano bimeze gutyo, rwose ntabwo nawe wubaka sosiyete urayisenya. Yego, bwabo ni abahanzi imbere mu gihugu, none siko tubona indirimbo z'abanyamahanga zirimo ayo magambo kandi zidakumirwa zicyo kwitangazamakuru. Ayo ni amahanga, ni byo mu mahanga imbere ariko birakinwa. Turi kuvuga ibyo mu isi, iby'imbere mu gihugu. Turi kuvuga ibyo ku isi, ibyo mu isi. Yego, turi kuvuga iby'ahandi, reka tuvuge ibyo ku isi. Bo wowe nuhinduka nabo bandi bagahinduka, n'abandi bagahinduka sosiyete, so biherere ku isi bo muhinduka, mureka gukina ibyo bishego. Urumve n'izina ryabyo ngo indirimbo z'ibishego, urabyumva? Nabyo ubwabyo ni bibi cyane, ni bibi cyane. Okay, n'ubwo ubwambere twakiriye muri iki kiganiro kigaruka ku myidagaduro cyane, kandi imyidagaduro irimo byinshi, n'ubwo dufite amasegonda make cyane, umuziki ugiye umwanya wo kuwukurikira mu kazi kenshi uba mufite. Turawukurikira atari inshingano, kwishimisha bibaho, turabikurikira rwose. Kuko ushaka gukurikira indirimbo ushakamo ibyaha, urumva ntabwo ari ugushakamo ibyaha, niba birimo nyine bizagaragara. Kwikurikira nk'akazi turabikora, ariko kwikurikira wumva agira ngo uruhuke nta cyatuma utayumva, ariko nyine urumva izo ndirimbo umuntu yakumva. Tujya tukubona mu bitaramo bitandukanye, ushize twabonye uri i Rubavu, tugira ngo waje mu kazi bisanzwe, nyuma hari ahandi twakubonye urimo kwidagadura, tugakora mu bitaramo bitandukanye mu Rwanda. Abantu bakavuga bati se yaje mu kazi cyangwa yaje kwidagadura mu buzima busanzwe, bakati nta mwanya ajya abona abayibereye mu bijyanye na politiki cyane, abantu bajya bishidikanyaho. Burese ahubwo ni ibijyanye na politiki, ni ibijyanye no kurwanya ibyaha, ariko hariya ni ukwidagadura mu bitaramo ubona. Natwe turasabana, turasabana, urumva rero ntabwo umuntu yifunga muri iniforomo gusa, so agomba gusabana, ndetse no kugira ngo ubwo busabane bugumeho ari hagati y'abahanzi, nk'uko twaje
kuri radio gutya kuko tuzi neza tuzirikana ko muri abafatanya bikorwa beza muri uru rugamba rwo kurwanya ibyaha. Wakomoje ku ngingo y'ubuhanzi cyane cyane hip hop, twabonye case ya ishize ya Zo Trap irahamagwa rigishwa animira gukosoka ariko umuco wa hip hop wa moko disingana cyangwa se kubifingana cyangwa gutirana amagambo bakanarengera bagatukana, ubwo ntago ribu yaba irimo irashaka guca umuco wa hip hop wo gutukana mu buryo bwa gihanze. Ntunze yuko uri no kuvuga ko ari hip hop. Yego. Ibyo ni by'irwanda? Ni byo muri America. Mwabirekeye abanyamerika se. Niba batukana hariya wavuze ko ngo umuco wo gutukana ntabwo ari w'irwanda. Yego. Okay, dusoza benshi bakunze kutubaza ati mu kiganiro umuntu mwakoranaga byagenze bite, ngo batubaza ati byagenze bite, ubu ngubu ari hehe, gahunda ze ziteye zite. Twabonye amakuru avuga ko ngo yatawe muri yombi cyangwa se mu buboko atarayo, niko tubivuga bijyanye n'imyidagaduro. Tubikomozaho cyangwa se ubikomozaho muri musange kugira n'abakurikiye iki kiganiro bafite n'impungenge ku buzima bwe n'abavuga ati ashobora kuba yanarekurwa, gahunda ze ziteye gute, bakumwe amuhamagaye ntabitabe, ubundi niko byagenze. Uwo ninde uvuga? Nifata ku mavuta cyangwa se Sengabo Jean Bosco. Sengabo Jean Bosco yarahamagaye ngira ngo murabizi hari nayo babwiye atazongera kwita, ndetse yaje no kubasobanurira ko atazongera kwita. Iyo uvuze ngo ntazongera hari nuko yahamagawe. Yagiwe inama. Yagiwe inama ziri private direct, kumuhamagara nkamugira inama agira aho yanze no kugira aho yanyitaba. Izo nshuro za mbere zo zarabaye yaritabye. Hari igihe yitabye turaganira, asubiriye ndamuhamagara ntiyitaba, ndongera ndamuhamagara nimwohereza ubutumwa ntiyitaba. Noneho iyo byanze umuntu ku wundi dukoresha public warning nk'iriya kugira ngo n'abandi bumvireho, yarayibonye bukeye yakoze ikiganiro cy'uko atazayitaba yihonda mu gatuza ndetse na mugenzi wanyu Jihad, sibyo? Nawe ntakora hano, hari akora hano akamwongoza. Ubu se bari hamwe? Oya, wari ari hanze ridegereje. Ubwo sibyo ni ibiki? Yari kumugira inama ati rundu guyangu uwo witabe, kuko na Jihad nawe ni butabizi. Twigeze kumutumira turamuganiriza, sinzi niba yari yabwiye, turamuganiriza turamubwira hari byo twumvikanye. Yego. Ko atamugira iyo nama, ko njye mvugana n'abantu bo muri showbiz bamwe ntimuntu akundana koko. Ubwo Jihad yari kuba yamugira inama bigashoboka waramugira inama ntakumvire. Kubera iki? We yari kumuha urugero. Urumva ni inshuti ye, ni inshuti ye. Ashobora kuvuga ngo reya niba mpamagaye ari umuyobozi hari icyo ashaka kindi. Yego. Ariko Jihad akamubwira rero toya, twagiye turaganira, tumaze kuganira hari ibyo twumvikanyeho nuko tugomba kwitwara, kuko showbiz tugomba kuyigumamo. Yego. Tukayibyaza umusaruro. Izi mbuga nkoranyambaga tukazibyaza umusaruro au maximum. Yego. Ariko noneho tugenda mu mbago zo kwirinda ibyaha. Rero Jihad we twaraganiriye hari ibyo yagira inama nafata ku mavuta iyo ngiyo, ariko noneho akamugira inama yo kwirinda gukoresha n'ibiyobyabwenge. Ese ubundi bigenda bite kugira umuntu apimwe iyo yitabye urwego nka RIB? Bigenda bite kugira ngo ujye kumupima urwego rw'ubugenzacyaha igihe cyose wagire bagupima? No, igihe cyose tugukeyeho icyaha dufite uburenganzira bwo kugupima. Muze gufata inshingano z'urwego rw'ubugenzacyaha. Urwego rw'ubugenzacyaha rwahawe inshingano zo kugenza ibyaha, ruhabwa ndetse na power zo kugira ngo za nshingano tubashe kuzisohoza. Ubundi inshingano ziri mu nkingi eshatu: gukumira ibyaha, gutahura ibyaha no kubigenza. So rero muri kwa kubitahura no kubigenza hari igihe tugupima. Rero dusanze ubinywa kuko wende rwose n'ikigero afite ntabwo ari umwiga. Yego. Ntabwo ari umwiga pe. Ukiri ku kigero uri kuri televiziyo y'u Rwanda waravuze ko mwamusanze mu kigero cya 189%, kandi 198% kandi ugiye usanga n'izero kugera kuri 20%. Urwo rugero usanzwe murusanzemo umuntu yaba birarabihanirwa bigenda bite? Urwo rugero usanzwe zero kugera kuri 20%. Urundi rugero zero na zero kugera kuri 20% ni ikigero umuntu ashobora gusangwamo wenda kuko buriya yarabihawe mu muti runaka muri za penkira. Harimo izo component ishobora kubamo. Ushobora bayigusanzemo ntabwo waba uri gukoresha, ushobora kuba warayibonye muri ubwo buryo. Ni range iri normal. Ariko hejuru yaho yego ntabwo ariyo mu muti, ubarenze umuti. Ubuyinywa cyangwa unayirya unagira gute biba bitangiye kurenga. Noneho
uve kuri 20 uzamuka ugere kuri 98 urumva yaragiye guseta ibyo byarasadutse ubwo ukira aho ngaho ugende yibaza abantu bari mu myidagaduro mu Rwanda benshi nabo bari abanyamakuru bamwe murabizi ko batabana muri RMC bamwe ntibanabyize baza kubikora gushaka imibereho n'inzara ariko yakoze icyaha bari umunyarwanda bisanzwe Libu ifite izihe ngamba zo kuyahugura abantu bari kumbuga nkoranyambaga ko n'ubundi basavinga abanyarwanda turabahugura n'ubu ngubu turi kubahugura amahugurwa ntabwo ari kuvuga ngo tugende twicare muri hotel runaka du projete dukoresha nyine tubahugurira tubasanze aho bari ahangaha ngira ngo harabateza amatwi baragikurikira kino kiganiro turabigisha tukabigisha urenze umurongo tukamuha warning tukamuhamagara tukamubwira tuzagumya twigishe so rero buriya kubura umunyamakuru nabyo ntabwo biguha ubudahangarwa bwo kubutakurikiranwa igihe cyose wakoze ibyaha bidafite aho bihuriye n'akazi n'akazi ka media umwe biyobyabwenge bagufata ngo ngende umunyamakuru ugafatirwa muri ruswa bagufata ngo ngende umunyamakuru escroqueri bagufata ngo ama journalist ukerekana ikarita ama bishop kandi musigaye mu Rwanda no mu kabare oya ntambaraga dufite turito mu Rwanda no mu kabare nabyo bakavuga ko ari abanyamakuru bakarwana kandi umuntu umunyamakuru yafashwe iterekana karata ayaya abakora ari mu kazi twigira mu myidagaduro ntabwo mufite imunyenye ko abantu bashobora kuza kugira ubwoba bwo kuvuga ibitekerezo byabo n'ubwisanzure kubera ko bari gufungwa ntabwo tubufite sinako bimeze ntabwo biri ari ibitekerezo ahubwo nabihisha mu mutaka wo gutanga ibitekerezo bagakora ibyaha kandi no buriya muri social media I mean abakoresha imbuga nkoranyambaga abazikoresha neza nibo benshi cyane gusa ni kakasha kaguye kuri icya gitambaro cy'umweru ibara ry'umweru ntirigaragara hakagaragara kiriya cyasha abo rero nibo babakeneye bake cyane niyo mpamvu tugenda dukomakoma turakomakoma tukigisha tukabwira tukihanangiriza so urumva rero iyo wanze nyine ubugomba ku amategeko bagomba gukora icyagomba gukora umuntu uhamagawe na Libu ko bakunda kugira ubwoba n'iki wamara impungenge uhamagawe na Libu ubundi bagiye gukora iki yatwara gute wenda dushobora no guhera ku rugero yego rwofata utaritabye inshuro nyinshi akwiyorera ubwa mbere yarahamagawe ndamuhamagara ndanabishima cyane ahitaza yego tunahingiye ku kazi yaza ryari ndamubwira rero uje ni amasegonda ni igihe gitoya araza ibyo twamubazaga turabimubaza ahita agenda ubwa kabiri abandi bongeye gutanga ikirego arongera ahamagarwa arahamagarwa arahamagarwa aranga ni ukuvuga ngo buriya iyo baguhamagaye ukaza yego ubagaragaje umutima mwiza ko igihe cyose ubigenza cyabo gushaka kubwa impamvu y'iperereza uboneka iyo utabikoze twemererwa n'itegeko mu ngingo niyo 66 niba nibuka neza yego aho umuntu ashobora gukurikiranwa afunzwe ushobora gukurikiranwa ufunzwe kubera ko igihe cyose ubushaka ubugenza cyaje igihe bugushatse cyangwa ubutabera bugushatse ntibukubona icyo gihe kugira ngo bukubone baba gushyize aho bakubona ashobora kubona ikindi rero buriya ushobora no guhamagarwa ukanga kwitaba tukaza tukagufata tukakujyana tukakubaza ugataha baje kukwifatira no kugufata nicyo bwo iyo ufashwe na Libu bigenda gute nyine ni ukugufata arresting burya arresting na detaining biratandukanye turagufata tukakujyana wambaye amapingu muri ya modoka yavugaga yashaka kurya mu munyenga tukakwiguhamo umunyenga ugafatwa iyo rero basanze ugomba gukurikiranwa ufunze urakurikiranwa ariko hari igihe tubafata gutyo baranze kwitaba akabazwa yangiza agatanga mbwa ariko nkawe wiriwe wambara ibyo izo ayo mapingu kubera iki yuza urabona utari cyo mbimenye byari gushuka kuri ya kese kubera iki se impamvu nyinshi yahamagawe zari ziki buriya nuko se twari tubiye aho hari ariko hari igihe nyine urwego narwo ruba rureba niba uri umuntu ari umuntu woroshye koko kandi mwabonye ko atoroshye none uwoshobora gufata guterura ugakora ikiganiro ukavuga ati sinzongera ugatuza sinzongera buriya characters tujye tuzishepinga niyo mwigisha hano burya ntawe utanga icyo adafite mujye mwigisha namwe mwigisha uvuga ibintu ushobora gupratika yego biriya ntabwo ushobora kuvamo icyaha cyo gusebya cyangwa gutesha agaciro Libu kuvuga ngo nimpamagara nta kibazo kinini biriya ni ukwanga kwitaba urwego rw'ubutabera igihe wahamagaje nta cyaha kibirimo si icyaha se
cyo tuvuga ko bikire byinshi ko nubwo ari byinshi biracyari byinshi ariko twabitondoye byose abantu bakomeje kwibaza tse kukiri bitagaragaza abantu baba bareze se ribishora kuba yafata iya mbere y'ubwayi kajya gukumira icyaha mu gihe kirimo kuba oya ese gukumira ni nubu turi hano turi gukumira asinzi gukumira niba ari gufunga igikuta sinzi uko mubyumva iyo tuje kukwigisha ngo wirinde bituwa dukumira kandi buriya no gufungwa nabyo ni ugukumira kuko ariho ababiri bakavuga ati siko bya bintu fata ku mavuta yakoze ari icyaha reka mvemo buriya nabwo tuba twakumiriye so gukumira rero sinzi uko muvuga ariko uburyo tubikora nibwo buryo bwa nyabwo bwo gukumira ariko bivuga ko akenshi biba ari uko runaka yareze yibasiye kanaka yamwibasira akabona gutanga ikirego karibwo ribi bizamo aho ngaho niyo ya confusion ibihari abantu ntabwo bazi ngo ni ryari bishobora gukurikira icyaha runaka ibyibwirije cyangwa iregeye ngo ni ryari hari ibyaha rib ikurikirana yibwirije hari nibyo igomba gukurikira iregeye icyaha cyo gutukana mu ruhame ntabwo rib yagikurikirana umuntu wese watutswe atarezwe uwakorewe icyaha atarezwe yego icyo ni kimwe cyakabiri ntabwo ibi bya cyber stalking muri cyber crimes ariyo bita cyber stalking bavuga ngo kubuza amahwemo wifashishije imbuga nkoranyambaga kujya hariya ufata umuntu ngo mukamudarapa ariko ariko mubyita mudarapa kumwanika ugasanga muramuharasinze mubuja amahoro icyo nacyo ntabwo twagikurikirana ribu yagikurikirana itaregewe so ariko rero hariho ibindi byaha ikurikirana rwose itiriwe iregerwa kuko tubifitiye uburenganzira kuri kesi yafata ubwo hari uwareze cyari bwo yaribwirije barareze barareze bananenze umwe barareze hari kesi ya space na marayivu kuri Instagram usanga abantu bari gutukana bya nyabyo bikapodwa kuri YouTube ubwo nabyo bigize icyaha byo no gukwirakwiza ibitutsi ubwo se ubwo umuntu ujya kubya uploading abantu batukana ngo ni bantu ki ko ari abantu bafite mediocrity mu mutwe yabo kandi harimo bamwe bajya bakorera hano twicaye njya biganira bya mu gitondo twe hano twegwe mu myidagaduro ntabwo tubigira twe simbize navuga ameza ameza mu gitondo aya meza beraho mu gitondo ngo aba mu gitondo biyumve abana niyo mpamvu mbibajije gutyo wa space zabo zanga zimo gutukana cyane urakoze cyane abantu barahura ibintu kuri space by'umwanda bakaza bakabikira kwiza kuri kwiza abantu nibabireke yego nibabireke yego nibabireke umva yumvise ibyo byadibyo ngiye ibyo byo karagaciye icyanyuma kibaza ngo iyo mugiye gukurikirana umuntu mugasanga n'umunyama adafite ikarita muri RMS mumufata gutaba umuturage usanzwe bigenda gute ikarita yo kugira ikarita yo muri RMS ntibiguha ubudahangarwa bwo kubutakurikiranwa igihe cyose wakoze ibyaha bifatwa nka criminal offense bikurikiranwa na RIB ntabwo waba ari ruswa ngo nurangiza ngo uvuge ngo ndi umunyamakuru ngo tureke kugukurikirana ntawe tubibaza ariko noneho hariho ibyaha RIB idakurikirana kuko uyu muntu ari umunyamakuru ni bya byaha biri civile n'ubundi byo muri mbonezamubano ibyo gukangisha gusebanya defamation ibyo ni byavanywe mu gitabo mpanabyaha defamation ntabwo ari icyaha gikurikirana ni ibyaha mbonezamubano umuntu ashobora guhita ajya direct mu rukiko hari abahanwe baciwe n'amande menshi muri defamation kandi byaravanywe mu byaha bihanwa mu Rwanda oya ntiwumva ko mu biyobya abantu defamation yavanywe muri criminal offense ishyirwa mu mboneza ibyaha bikurikiranwa na RIB bijya mu mboneza mubano gushobora kuregerwa directly mu rukiko ntabwo ufungwa ari gucibwa amande ngo nangahe ubwo byaterwa na appreciation y'umucamanza n'uburyo babonye ingaruka iyo defamation yakugizeho urumva rero umuntu abantu nabo babyumve niba hari umunyamakuru ugusebya ugende umurege mu rukiko urebe ayo mezi turimo namwe mu mezi mabi cyane ku myidagaduro niyo mezi yafungwemo abo tuzi asoza umwaka hari amezi mabi bana ngo kuko ngo hari abanyamakosa bafunzwe niyo twabonye dukoresha imari n'ibimenyetso uku kwezi niko kwafunzwemo Jean Paul niko kwafunzwemo Bishop atabwa muri yombi mu kwacu umwaka ushize Bishop Harimana yafunzwe hoya reka ngiye nkoresha imari n'ibimenyetso itariki nk'izi nizo Bishop Harimana yatoye muri yombi nizo tariki Titi Bonyeze gutabwa muri yombi nizo tariki
bamuriki yafunguwemo nizo tariki bifata umuvuta yatawe muri yombi ni kimwe mwabwira abanyarwanda tugana ku musozo w'umwaka kuko n'umwaka urinda kurangira ubwo navuga iki ko abantu bafite mu myidagaduro bafite cases zidahuye bishop mu myidagaduro azamate abamuriki bo kamana kandi ni igice kimwe cya creative industry n'ubundi oya ndumva nacyo navuga buri muntu wese afite case ye ukwe dushima imana ko ari abafungwa n'abafungura icyo nashabwa nuko umwaka wenda kurangira niki ushobora kubabwira abantu bo myidagaduro by'umwihariko okay aha icyo nashaka kubaza kuko umwaka uri kurangira nabi kuri twebwe umwaka oya ntabwo ari ibyo ariko none studio niwe urepresenta showbiz mu Rwanda ntabwo ari urepresenta showbiz mu Rwanda ni one element individual yego so ntabwo ari washaka guhita ufata ngo ugeneraliza ngo ni muri mu Rwanda ngira ngo abatwumva bagusabe ahubwo uretire iryo jambo withdrawing ahubwo turagira ngo dusoze umwaka neza nta bitotsi biri muri showbiz yego nta guhangana kuri muri showbiz nta macakubiri ari muri showbiz nta amacakubiri nta tu groupe nta bintu byo kuzimyanya ngo amafaranga ugenda udarape kana gusebye kana ka mu character assassination uzane mu famiye z'abantu byo bintu by'umwanda ntabwo ari byo dushaka mu showbiz y'u Rwanda mubirekere iyo biri ejo bundi mukanya nande kubivuga hari umuntu twaganiriye umbwira ngo ribu mwe kwinjira muri showbiz kandi ari igisate kigize kwinjira muri showbiz ngo nureba muri Amerika ngo umuntu ahimba indirimbo agatuka undi n'abakaza agatuka ndagaza ndavuga ni muri Amerika ngo yango none se muri natwe ngo urabona ni ntibirangira bite uzi ko birangira barasanye muri Amerika bararasanye birangira barasanye twe nibyo dushaka se twe rero ntabwo twashaka kubigeraho ntibavuze ko gukumira inshingano zari mu za mbere gukumira inshingano zari mu za mbere harimo gukumira iyo mubonye umukobwa aza kumbwa nkoranya bakavuga ngo umuhanzi yanteye inda ntaze muri bukorega mufata gute ahubwo wowe ubitangaza mbere yuko utanga ikirego muri ribu uhurinde kuko ntabwo ari biza direct uraza ukabyumva yego ukeditinga ukaplodinga kukihubwo wowe muhanzi niba nako wowe umunyamakuru ufite ubwenge buzima ubukora neza bugamije kurwanya ikirego icyaha kuki utamubwira ngo tujyane ujye gutanga ikirego numara kugitanga tuba hanyuma nibwo nza uploading ikiganiro mbere ahubwo kabanza kwa uploading no kubera za pressure za views ni ikintu cyavuzwe ku muntu kanaka cyacuruza mukiyambura ubunyamakuru ubunyamwuga ubunyamwuga n'ubunyamwuga amafaranga akaba kwega urakoze cyane Imana iguhe umugisha urakoze cyane kudusuhuza urakoze kudusuhuza ndabona nayo nshobora kudusuhuza kuri message na jye nakira ubwo tuzashaka umwanya urambuye kugira ngo tuganire kuri ibijyanye n'imyidagaduro kugira ngo tugure umwanya urambuye nyine tubiganireho byose mu buryo bwimbitse urakoze kudusuhuza kabisa ugira akazi keza kandi